Gahanga umwana w'intare. Bite byawe gaha? Ni byiza papa. Ni byiza papa. Nta n'isoni ufite zo kunyita papa? None se papa, isoni ziki? Oya, kuba ndisho nsigaye numva ari igisebo, nsigaye mbura impamvu n'iyi n'imwe yatumye mbaso. Noneho uricuza kuba naravutse? Sinshatse kuvuga ko mbyicuza, ahubwo ndabyicuza cyane. Byose ubundi ni nyoko. Arihe ubundi? Nari musize mu gikoni ari guteka. Arateka ateka iki ubundi? We na nyoko nibaza ibyo mu gico bimaze. None se twabaho tutarya? Abaza nyine, murarya muba mwakoze iki? Mutoni se ko utamuvugaho, ntagarya? Nta n'isoni, uratinyuka ukavuga umwana wanjye? Wowe na nyoko nabiyamye kumvugira ku mwana. Kuvuga ko ari umwana wawe, njye sindi uwawe? Hoya hoya, wowe uri uwa nyoko, niwe muhuje ubwenge n'ubucucu. Ariko nanjye duhuje amaraso, urabizi neza ko ndi umwana wawe. Nabyo birambangamira kuba uri amaraso yanjye, ni uko bitakunda, ubundi nawe nakayagukuyemo ugasigarana na nyoko muhuje ubwenge. Papa, iyo tuba tudasa, tukaba tutanahuje amaraso, nari gutekereza ko mama yambyaye mu gasozi. Kuva se kugeza akenge wabaho noneho, n'ubundi ubanza utari uwanjye pe. Kuba duhuje byose ntabwo bikugira uwanjye, uri uwa nyoko. Papa, ese ubu umuntu yakora iki ngo akunezeze? Ubwo uvuga ngo wakora iki ngo usubize intanga zanjye zagiye muri nyoko w'igicucu? Ubundi se papa, mwambyaye mutabitekerejeho, weho na mama? Sinakubwiye ko uri uwa nyoko? Ntabwo nari gutekereza kubyara umwana umeze nkawe. Kandi ari wowe wamuteye inda. Byose ni nyoko wanze kujya muri wana mu sha. Humura, ndabara, nzi neza iminsi yanjye yo gusa none ndebera iminsi y'icyo yambyarisha ngaraba. Papa, utambwira yuko ntabyo uzi, yuko na pata ari nziza? Nari ngatangaye, wavuga iki se kari ukesha kubaho kwawe, wayivuga nabi ute? Ntabwo wabonye mama Keni ukuntu angana? Ntabwo uzi ko ahora ataka umugongo kubera onapo? Uzabaze njye, ntabwo nshobora kubyara umwana utazi ibyiza bya onapo. Uzajya ukubaza se ujye umubwira ko uri uwa nyoko. Reka reka, sindi so. Papa, uranyihakanye ku mugaragaro izuba riva, kandi ubu ngubu umunsi nzaba narabaye umukire. Uti iki? Narabaye umukire. Hoya hoya hoya, uzabaze, nta kigo kijya gikira. Cyakora ugize nk'umwaku nkaba umukire, ndagusezeranya ko aya magambo yirirwa umbwira ntazayakwibutsa. Ahantu hambere ubera igicucu, ubwira amakosa yawe ugatangira kuniga imizi. Ndi uwa derada, ndarengana. Injiji nimutana n'imigani. Papa, ahubwo se reka nkubwire. Mbwira kandi uraseka. Papa, ndabizi neza ko utanejejwe nanjye, ndabizi neza ko wicuza kuba naravutse, ndi amaraso yawe papa, mubara kuba naravutse ndi umutwaro kuri wowe. Nyine mbwira, ndakubabarira, bimarira iki? Imbabazi zidafite icyo zimarira nazitanga nkungukirahe? Imana yaguha umugisha. Umugisha itampaye umunsi uvuka yawuma nagusabye imbabazi? Yego. Utwo tuntu two kunkangisha imigisha y'Uwiteka ntabwo dukora. Papa, ariko Imana irakora kandi irahora. Na Satani arakora kandi agukoreramo, wa gicucu. Satani ishoboje yabakora, Imana yacu ikaba idakora? Imana yacu irakora cyane. Wowe uri uwa Satani wacyana, nubwo uri amaraso yanjye, ariko ntabwo twahurira ku Mana imwe. Papa, nyamara ubanza waranambye nabizi, uranyanga ku buryo wumva ndi umwana wa Satani nari umwana w'Imana. Wowe iyo urebye ibikorwa byawe ubona hari ubumana wibonamo? Ko iyo ndebye mbona uri cya Satani kizima. Papa, yonza kuba ndi cya Satani nk'uko ubivuze, agahinda untera kandi ari wowe wanyibyariye, nari kukwica kuko urambabaza. Si ureba, uyu ni uri we Satani wawe, wanyica ndi papa wawe. Ahubwo Satani akurimo, tuvuze kuri so Satani, none uhise uba papa. Usigaye unyubaka bigeze aho. Kukubaha n'ubundi ntacyo bimariye. Wibuke gukora subscribe niba wifuza kujya ubana natwe mu zindi video zindi zikurikira.